Cya gihe, cya gihe duhungira kuri komine, ibitero byaraduteye, umwanya urukwe n'undanyurukwe. Kuva cya gihe kugeza uyu munsi sinongeye kumenya agakuru kawe. Ndabizi ko kuri komini bahiciye abantu benshi. Sinzi niba ariho waguye cyangwa niba warakomeje urugendo. Kuva cya gihe kugeza uyu munsi sinongeye kumenya agakuru kawe. Sinamenya aho wiciwe ngo byibura gushyingure mu cyubahiro. Sinamenya aho wiciwe ngo byibura njye mpazana indabyo. Icyo ntashidikanyaho nuko wapfuye wibaza agakuru kanjye. Icyo ntashidikanyaho nuko wapfuye wibaza agakuru kanjye. Nyuma ya jenoside gato najyaga numva nzongera kukubona. Nagendaga no mu muhanda, nkagenda ndaranganya amaso no mu bantu benshi, nkitegereza ngira ngo wenda ndibuhakubone. Hari ubwo nibazaga ko wenda waba warahuye n'Inkotanyi, mugakomezanya urugendo, naho byahebye ukajya. Icyo cyizere cyaje gushira, sinongeye kumenya agakuru kawe. Sinamenya aho wiciwe ngo byibura gushyingure mu cyubahiro. Sinamenya aho wiciwe ngo byibura njye mpazana indabyo. Icyo ntashidikanyaho nuko wapfuye wibaza agakuru kanjye. Icyo ntashidikanyaho nuko wapfuye wibaza agakuru kanjye. Urujijo mfite uyu munsi n'agahinda kageretse ku kandi, kuba ntazi urupfu rwawe, kuba ntazi aho wiciwe, kuba ntazi niba warashyinguwe, iteka ryose mpora mbitekereza. Niba waratawe mu nzuzi, ibyo ntabwo nigeze mbimenya. Niba warajugunywe mu myobo, nabuze n'umwe wampaye ayo makuru. Nakurikiye inkiko gacaca ngira ngo wenda nzamenye urupfu rwawe. Sinigeze numva n'umwe, nta n'umwe wireza urupfu rwawe. N'ijambo rya nyuma wavuze, n'ijambo rya nyuma wavuze, naryo ntabwo nigeze ndimenya, kuko ntabwo twari turi kumwe. Sinamenya aho wiciwe ngo byibura gushyingure mu cyubahiro. Sinamenya aho wiciwe ngo byibura njye mpazana indabyo. Ntashidikanyaho nuko wapfuye wibazaga kuru kanjye. Icyo ntashidikanyaho nuko wapfuye wibazaga kuru kanjye. Inkotanyi z'amarere, banyakubyara, n'ukuri ndabashima. Mbese ubundi yataba mwe, nk'ubu ninde ubuvuga ubu buhamya? Abirirwa bahakana ko jenoside yakorewe Abatutsi barabihakana babizi, kandi abenshi ni nabo bayiteguye. Ingengabitekerezo yayo iteka ryose bayihoza ku mitima. Ntabwo tuzemera na rimwe uwadusubiza mu icuraburindi. Nta n'umwe uzagoreka amateka yacu, amateka yacu ntawuyaturusha. Uzahakana ayo maraso azaba atatiye igihango, kandi burya iyo utatiye igihango, amaherezo burya kiragusama. Abahakana jenoside nta na rimwe bazagira amahoro, ntibazagira amahoro niba bakomeje kuyipfobya. Bazakomeza bahakane, natwe dukomeze tudadire. Amateka yacu turayazi, nta n'umwe uyaturusha. Amateka yacu turayazi, kandi ubu turadadiye. Amateka yacu turayazi, kandi ubu turadadiye. Sinamenya aho wiciwe ngo byibura gushyingure mu cyubahiro. Sinamenya aho wiciwe ngo byibura njye mpazana indabyo. Icyo ntashidikanyaho nuko wapfuye wibazaga kuru kanjye. Icyo ntashidikanyaho nuko wapfuye wibazaga kuru kanjye.